biga uwo muco kugira ngo iby'agaciro twe kubitakaza gutya gusa uko twiboneye kandi iby'agaciro si ibintu ni abantu dufite bafite ibyo bakoze bafite amajoro baraye tugomba kubahira ibikorwa byabo cyane cyane ko muri industry yacu abariho ubungubu bamaze kugira ibyo bageraho nabiyambuye ibintu byinshi nabiyambuye umwanya ni n'abantu bakoreye muri sosiyete igoye cyane urugero nk'igihe umusaza Kanyamukwe ngo arimo akora proyeho uribuka amagambo yagiye avugwa abantu benshi ngo yinjiriye bibiliya yagiye atukwa mu nsengero zimwe na zimwe urumva ariko akihanganirizo kare hari screenshot nakoze yego yiwe ya status yiwe uraza kunyemerera ivuga ku muntu wo hanze wamuhamagaye muhaza intego yi kanze ndebe ntaza kwibesha yanditse posting z'abana barimo bakina ari batatu aravuga ngo hari umuntu wigeze kumpamagara ngitangira komeda atuye hakurya ashyiraho idarapo rya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ari yizi yampamagaye maze amayinga abiri cyangwa se 2 weeks ntangiye komedi arambaza ngo intego itumye nkora ubwo yabazaga Kanyamukwe komedi ni iyihe ndamubwira ngo cyo nifuza nuko umunyamurenge wese guhera ku mwana ukageza ku muntu ukuze aba proud aba fier yishimira kuba ureke gusaba no kwitwa kuba umunyamurenge guys ko ndakorera mu nyongera no kuba ngo yamaze kurenga target ye shatse mbihagaritse tadeni n'abansize mu byari intego yanje ana magambo yavuzwe na Kanyamukwe kubaheza ikase bakunzi bacu bakunze muwanyi TV igitondo cyiza umugoro wa mwiza bitewe n'amasaha mufite reka tuzatubivugane ku isi yubakitse niko twahisanze uno munsi ko murabona twongeye kuzana wa munyamakuru mukunda ugira imvugo yiwe yihariye tuzatugerageza kumwigana ariko byaratunaniye ariko kandi natwe tugerageje muri gira riti nuzamuka uzazamure benshi witeganyiriza abazagusama igihe uzamanukira Sogo ntubazamukanye wasiwasi wazamutse nyine ukazamuka udateganya ibyo gutibuka aho ngaho ba wikunda ni ngombwa ko muzi ukora muzo wagiremo amahigwe ugomba kugira abo ubitozamwo ugomba kugira abo uzamukana urugendo rw'umwe rurananirana buri gihe niyo mpamvu tubikora gutya kandi ngushaka kwihuta genda wenyine ariko ushaka kugerayo ushaka kugera kure ushaka kugera kure ajana n'abandi ariko ushaka ngo kwihuta genda wenyine Aha. Na urabyumve kandi nawe uri umusesenguzi wabyo. Okay, kuko twabibabwiye Steve turakwegereje. Urakoze cyane Sami. Iminsi myinshi. Iminsi myinshi cyane. Uno munsi ushobora kuba ari umunsi udasanzwe. Kubera. Hari impamvu nawe uzi cyangwa jewe nzi ukigera mu Rwanda twarawuye n'ubundi niyo mpamvu usanze turi abantu. Titumeze nk'inkoko inkoko zazitandukana mu masohoka. Ariko mu gutanga Imugisikwaye baraza kubitubwira muri kombi Yego ibyo nkuko baraza kubimenya Steve amukuri iminsi Nameza wa Murakomeye turakomeye nk'abandi Nandi meza Turakwegereje ku muhanyi TV Asandi cyane Turishimye kuba hano ku muhanyi Abantu mwese bo ku muhanyi yambo Tiyambo cyane Turabaramukije Lazaro na komite iwe yose executive yabo yambo cyane Okay Steve turi kumwanya nyuma gutandukana muri kujahe ntabangiye cyangwa wabugiye ariko se muri aka kanya turahangaha kandi tugiye kuganira oya ye tugiye gukora ikiganiro tegera nsezera abakunzi banyu twaba tugiye gukora ikiganiro kicyo twakoze kandi duhura twaba tugiye gukora ikiganiro tugiye gutandukana nambara ugiye kugenda cyangwa nambara ugiye kugenda izo ngibyo biraza kumenyekana ariko ntacyo bitwaye cyane ikiza nuko habayo gusezerana tugiye kuganira nuko wagiye kubaho gutandukana nuko wagiye kubaho gutandukana cyangwa usiga Okay ikiza nishimiye nuko aho ngusanze nsanze ibintu bya MMTV wageze muri area ya MMM nageze muri area ya MMM ariko none byabaye ibindi nabonye andi ma designers ibindi byasotse bishasha amakaramu izindi ngofero zaje ndi mipira yaje ariko ntutwa narinzi ikintu cyose giye kuba nk'umuhondo
gifite kara yacyo ari ya MM none nazanye nabonye irindi baragirabura MM yazanye ariko bisanzwemo nureba muri logo yacu bibamo amabara yose yagarutse muri ibi iba muri logo icyatsi umweru umweru ikibyose nureba muri MM okay hari na okay urugero kanze nkwereke hano ni mu gikoni twemeye yego hano nze nkwereke urabona urabona ko nibisanzwe umweru urimo yego amabara yose urabona ino karamu eh taho itaniye nta hitaniye nino niyo lebo yemo yego sound sinzi nimba rikuyumva neza eh urabona aro bitani ta bitaniye nanone kandi black nimba wabonyemo karamu ya black ari ama ntuze lebo zacu zindi zira logo zinazo zirimo ubu box bufite kara y'umukara ndetse zinandikishije ibara ry'umweru hasi rero takin tucagiye kure ibijanye n'ibara dukunda cyangwa se twibanda ukabona nubwo atari iyacu twenyine turihuriraho n'abantu benshi ya murakoze cyane okay nkaba nibaje bizana no banarageze kwiba cyangwa barigeze kugisobanura n'andi hantu reka mbarize n'abakibona bwa mbere MM ni iki bisobanura iki MM ni izina ryawe ariko MM kandi ni njewe n'abakunzi ba MM hanyuma rero MM ni televiziyo ikorera ku muyoboro wa YouTube ariko ubusobanuro bwa M zombie na iyi navuga kuko ari impine y'amazina yacu twembe ngo ndavuga nge na madamu M ya mbere ni muvunyi M ya kabiri ni munganyinka munganyinka ariwe madamu wawe ya cyo kintu mwagitekereje gute cyo kintu mwagitekereje gute kwara kirose turangize dukora urugendo rwo kukigana yego ubu rero kiriho okay Steve twari mu gihugu cy'u Rwanda yego turamukije n'abanyarwanda bose turamukije n'abanyarwanda bose abavandimwe bacu bikomeye inshuti nyinshi zikomeye okay imisi warumaze mu Rwanda niki wize ku banyamakuru bo muri iki gihugu sinahuye na bose ariko nahuye na benshi nifuzaga guhura nabo yego ndanabashimiye cyane bari ku rundi rwego bo ugereranyije n'urwo nje ndiho singiye kuvuga ngo twe turiho ntaza kwiremera intambara z'abumva ko wenda nize byinshi mu bijyanye n'itangazamakuru namenye kuko hari byinshi umuntu yakoraga atazi yego amenye imipaka y'umunyamakuru n'urwendo nyine hatarimo umwanya wo umuntu yatangira gusobanura imipaka y'itangazamakuru ariko byibuze ihuye n'umuntu ugize imyaka 18 imyaka 17 imyaka 10 imyaka 8 ari gukora abafite experience abafite ibintu byinshi azi hari byinshi rero twabigiyeho mu zukuri industry y'abanyarwanda navuga ngo mu murongo w'abanyamakuru bari ku rwego rwiza cyane umuntu wese akwiriye kuza akagira ico abigiraho none natwe tukagera ku rwego rundi rwiza rushimishije cyangwa se naje nkagera ku rundi rwego rwiza rushimishije arushobora gutuma nabo baza bakanyigiraho kubera ko ndinda zibiri ubwo sinzi data ninda cyangwa umwana ninda gusa ariko ndinda ni zibiri so ni byiza cyane so narahungukiye byinshi nahungukiye inshuti nanone kandi hari byinshi umuntu yakora gatazi even n'uburyo bw'ibyo dukora ku busangiza abantu ama platform atandukanye hari nawe nje ntarinze ushobora gusanga naranaje hano gusanze YouTube Instagram na Facebook na Twitter wenda ninda ariko uko uhura n'abantu biranze mu babazi ahantu hose umuntu ya sharinga n'ibintu byiye kugira ngo byibuze ari bujya yazamuka mu buryo bumwe nubundi ndetse na trick cyangwa se strategy zitandukanye abantu bakoresha mu kazi kabo kugira ngo barushizeho gukuza ibikorwa byabo cyangwa umuntu afite byinshi ashima mu ruzinduko rwe yigiriye mu gihugu cy'abavandimwe b'abanyarwanda yego okay nyuma ko no muganda abantu kwakoranya muganda ndabaramuka yego nyuma ko akura byinshi cyangwa kwigira byinshi kuri none Steve Wakera na Steve Wanone batandukaniye he uretse gusa no kuba impinduka zishobora kuva mu ruzinduko gusa nemera kuko undi munsi aba ari andi mahirwe uvuga kuko gusa ho nyine kuba bukeye Steven ntabwo asa n'uwejo okay ushaka kuba umunyamakuru ufite iyi nteko yo gukora itangazamakuru rifasha rubanda buriya rero reka nkubwire umunyamakuru ni uw'agaciro cyane umunyamakuru si ukuvuga gusa buriya umunyamakuru agerera umuturage aho umuturage adashobora kwigerera ariko ndavuga umunyamakuru umwuga udakora ibintu abogama
cyangwa se ngo avuge ibintu bidafashije sosiyete ariko umunyamakuru hari abantu benshi ibaze mu rugero rw'igihe hari abantu bazazavuga ngo ibi nabimenye kubera itangazo ryanyujijwe kuri MM ibi ngezeho mbikesha amatangazo n'ibiganiro byacaga kuri kintu kinyamakuru so ndifuza kuba inyungu ya rubanda ndifuza kuba inyungu ya benshi bakurikirana ibikorwa bya MM TV1 okay mumenye umaze kugira ni yeshusho cyangwa ni retangaza makuru ugomba gukora ni utagomba gukora ngomba gukora itangaza makuru ryose kubera ko ndi umunyamakuru Nijyo kuvuga inkuru ushobora gusebya umuntu wemere kurikora kuko uri umunyamakuru kuri ukuri kuri gushaka gusebya umuntu ariko ari ukuri sobanura neza icyo kibazo oya hashobora kuba gusebya gusebya mvuze inkuru ushobora kuba ari ukuri sibyo ariko itari nziza mubwigarura inkuru itari nziza kandi ari ukuri yabaye ni ugusebya umuntu aha ni ukuvuga ngo hari ibyo ntakora Uyu giye gushira inkuru hanze cyangwa se igihe nzaza nshaka gushira inkuru ngomba kubanza kureba inyungu ifite sosiyete. Igiye gufasha iki? Ifite icyo ifashe sosiyete nayitangaza. Hari ifite icyo idafashe sosiyete nanjye sinayitaho umwanya kuko ubwanje ntacu yabimfashije. Okay, iminsi wari umaze mu Rwanda. Namba atari ibanga wayigiye byinshi. Kandi si ukwiga n'itangazamakuru cyangwa cyarakuzanye hari indi ntego heza ari zarakuzanye hari aho nagusuye wari uri muri iyo mirimo myinshi ntinateye n'isoni by the way courage kandi felicitation igikorwa cyaruzuye ubu ngubu Steve muzabibona ku ifoto zashira ku nduzi bikomeye ari guhinga se ndejeje ngize uyu muntu mumwiteho cyane ukomeze ikiganiro bagukomera amashe cyane uri umuntu w'umugabo cyane okay narivuze ngo wayigiye byinshi nakaye gakiro wabonye k'abastari bacu n'abastari basanze muri ikiganiro wakoresheje ibiganiro niye myanzuro ujanye ku bastari bacu uzasanga muri Kenya sinindi myanzuro gusa kimwe cyo nigeze kugira navuga ngo niba ari itabia cyangwa se kutamenya sinari nzi kuko abantu benshi dutumira nk'abahasani bacu ntabwo nari nzi kuko hari abantu bagomba gusakuza kudukubitira muri mwe narimwe ugasanga yanishyuriye itike ariko biba bikwiriye kuko niba ari kurya ijambo rivuga ngo batubivuzemo iby'umwuka natwe tubabibemo iby'umubiri ariko nasanze hari bimwe umuntu atarazi ndetse n'igihe muri bo abo dutumira abagize ibyo bakwaka ukagira ngo none bari kwirata ku aho bageze ariko nsanga ahubwo nibo babaga bari mu kuri so hari agaciro tutabahaga ugereranyije n'ahandi mu bindi bihugu abahanzi babo abasani babo abastari babo agaciro bahabwa rimwe na rimwe abahanzi tubona ko batangije icyo twebwe twita gukuna amajosi cyangwa se kwigagaza si ukwigagaza ahubwo ni ugusobanukirwa icyo baricyo ahubwo twe tugatinda kubaha agaciro umuco baricu dushaka kuko agaciro kabo bagatakaza kugishira yego bigomba kuba ku musitari cyangwa umuntu wese ushaka biterwa umuntu arashobora kungana kuri MM ansaba ikiganiro kagira kandi kazi nica kugira ngo umukoreshe ikiganiro ariko hari umushobora naje gufesinga nshaka ko dukora ikiganiro nkamukura mu kazi kagombaga kugira icyo kamwinjiriza nubwo ntabasha kumwishura ibingana n'ibyari bwinjiza iwe ariko byibuze ngomba kwishura kimwe cya kabiri cy'ibyiwe yahagaritse kugira ngo aze gutanga umusanzu we kuri MM aganiriza abadukurikiye erega ibyo akora ntibihekera kuri MM bigera kure cyane kandi biri abageraho nibyo ni nabo tubabwira bakwire kutwaka n'amanimero ndabona Dibu wavuye aho kuri MM kandi byibuze aramfashije nk'amadolari ijana mu ngereza cyangwa se mpa namba ziwe yego bigiye umuco kugira ngo iby'agaciro twe kubitakaza gutya gusa uko twiboneye kandi iby'agaciro si ibintu ni abantu dufite bafite ibyo bakoze bafite amajoro baraye tugomba kubahira ibikorwa byabo cyane cyane ko muri industry yacu abariho ubu ngubu bamaze kugira ibyo bageraho nabiyambuye ibintu byinshi nabiyambuye umwanya ni n'abantu bakoreye muri sosiyete igoye cyane urugero nk'igihe umusaza Kanyamukwengo arimo akora proyeho uribuka amagambo yagiye avugwa abantu benshi ngo yinjiriye bibiliya yagiye atukwa mu nsengero zimwe na zimwe urumva ariko akihanganira izo kare hari screenshot nakoze yego yiwe ya status yiwe uraza kunyemerera
ivuga ku muntu wo hanze wamuhamagaye muwaza intego y'i kanze ndebe ntaza kwibesha yanditse postin z'abana barimo bakina ari batatu aravuga ngo hari umuntu wigeze kumpamagara ngitangira komeda atuye hakurya ashira idarapo rya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ari yizi yampamagaye maze amayinga abiri cyangwa se 2 weeks ntangiye komedi arambaza ngo intego itsumye nkora ubwo yabazaga kanyamukuye komedi ni iyihe ndamubwira ngo cyo nifuza nuko umunyamurenge wese guhera ku mwana ukageza ku muntu ukuze aba proud aba fier yishimira kuba ureke gusaba no kwitwa kuba umunyamurenge guys ko ndakorera mu nyongera no kuvuga ngo yamaze kurenga target ye shatse mbihagaritse tadeni n'abansize mu byari intego yanje ana mugambo uzwe na kanyamukuye sho shatse kuvuga ni kahanga no kuvuga ngo no kubera yari tanze kugeza ubwo yagiye abazwa ibibazo nk'ibi ariko byitanga amafite intego runaka rero birakuriye kuko nimba ubunyina anakorera mu nyongera ubunyina kiri mu nyongera yiwe agomba gukuramo umusaruro w'ibintu bitandukanye nko kumuha ibintu yamamaza kumwishyura muri projet zitandukanye ntakiri umuntu wo kuzana mu bukwe kubundu ntabwo agomba kuza mu bukwe kubusa ubunyina guciye amadolari 1000 kuza mu bukwe bwawe ugomba kumenya ko ari nk'intebe zibiri washize muri salo akaza agasusurutsa abantu kubera ko yigeze gutukwa yitwa ntawe kugira ngo byibuzagire icokora nibwo rugero ntanze wenda kubera ko amaze gusobanukirwa ino social media ntiyarakazwa wenda nuko ariwe dusa n'abagize topic ariko n'abandi urugero reba Galas hano nawe mfite screenshot ziwe wagira ngo narinzi ko tuzaza kukanira ku bintu ngibi Galas ubuzima bwe ubunyina baye ahantu mbanza na nyina nasa batazi ngo arihe naje uri kuganira sinzi ngo arihe ubuzima bw'umuntu hari igihe bushyira ahantu muri hatari ku buryo bitamwemerera gutura mu bantu ariko ku bw'inyungu za benshi bivuga iki none se nka Galas umvuze ngo niyamamaze MMM akambwira ati shira amadolari 500 hariya kuri konte kwiriye kuvuga ngo arirata ahubwo kutanyishuza ni uburangare nkubwiye nka message uzaha abastari bacu reka ntange kurega kanyamukwego nkuko wari uvuze n'umuntu umaze gusobanukirwa ibyo dukora umuzo wamaze kumenya agaciro abandi basani bahabwa cyangwa abandi bastari bo mu yandi moko we ni nk'iyi message uzabaye zugezeye nta bushobozi mfite bwo kugenera abahanzi bose kubera ko ntabwo ari njo ba managinga sibyo nta bushobozi mfite bwo kubagenera message cyangwa se ubutumwa ngenderwaho bazagenderaho gusa twosangira inama umuntu akabwira kubera agaciro k'ico bari cyo ntibakwiriye gutakaza ibyo agaciro ku giciro subiramo dukomeze kuri YouTube kandi barasubiza inyuma bahumve barasubiza inyuma bahumve naje narigeneye ku cyangwa zasubira mu biganiro byawe nimba utazubireba ntiyagira abantu bareba kino kiganiro zambire aho kandi abantu bakora subscribe kuko ndabona hari abantu nk'abangahe baba bareba batarakora subscribe ndongeye abasikanda subscribe like comment na share kandi mutange ibitekerezo dusangire ikiganiro imbere haba haje umwe kugira ngo aganire na benshi mwe mungana namwe mwaje ku Muhanyi TV umuyoboro w'ikiharya w'ibyiza byanyu isoko yobamara mu aya twe turi kuri yandi ngo Father of Chano niko raza ravuga ngo niyo musaza ngo ni Father of Chano Father of Chano. Okay. Steve. Wenda murenga kuzana. Muzukuri tugana ku musozo kwa rugusezerana. Tunagushimira. Azani ya envelope. Turasezerana gusa. Abayumbi bazavuga ngo mugura amazi ivuga bitumwe none nawe. Mugiye twamaranye hano. Ya. Kandi nakwigiye byinshi. Wamfashe muri byinshi. Ariko se hari status nigira kubona yawe n'ubundi ntareka kubaza n'ubundi nishimwe riri mu mitima yacu mbona ushima ko MMTV ya mbere yagarutse wow icyo kibazo byarashimishe se kibazo n'ibyishimo ni kibazo cyaturajije ijoro haba jewe muri kugira mu mpirike oya kubera akababaro kabayo kuko ni ibintu byakubayeho nako twabonaga kuko cyangwa tubaho kuko turi mu rugendo make ntimwababaye kubera nje oya tugomba kubabarana muri iyo nzira iwacu babaga abagabo babiri none bombi bakagira ikibazo cyo kutumva neza kumva barumvaga ariko kutumva neza muri make batihuta mu kumva barangize none mu nama y'abandi basaza bavuga buke
uyu nguye akaba ngo nimuvuge cyane ngo runaka anti yayumva kandi ari butari kumva naho nawe ndi wabajwe cyane n'ibyagize ubwo babwibye nari ngiye twarababaye twese ninzera turimo kandi dusangiye ya ni jokes and brag twatugira dusubira ejo bundi tubanwa udoza message ivuga ko MM yagarutse byifashe gute kuri none MM ni zingahe cyangwa yaraserutse uhita uyeza irindi zina ngaduheze umurongo w'ibyo twabanye kuri status kandi ushimira n'abantu MM ntabwo ari nyinshi gusa MM ishobora kuba henshi yego kubera ko I think uzarebe nk'ama restaurant ya Bourbon Coffee yego za Tuskis ari ama supermarket ya Naivas usanga imwe iraha uko wajarongayo ukayisangayo waje akagira dukayisangayo gutyo akabahindura gusa kandi Naivas rongayo ariko wenda MM dushobora kutazazita MM zombi kugira ngo zidakonfizinga abantu mu gusacinga cyangwa se kumenyaho twabacanganyikisha ubwacu nanone kandi content ntabwo zizaba zisa mbere reka nshimire rero uzukuri nkuko nabivuze kuri status ndashimira abantu bose bagizemo uruhare mu kugira ngo banyereke ubumenyi banyigishe bamfashe gukora ibyo bazi ntarinzi kugira ngo iracane yongere kandi ibeho yongere kandi ikore yongere kandi yinjize yego ni story ndende cyane kubera ko ni ikibazo naje ntabashaga gusobanura kubera ko sinari mbizi ibi bintu aba YouTubers benshi ntiba uretse kumenya kwa prodinga gushiramo amazi n'ibindi ibyo ngibyo benshi bashobora kuba babise ariko hari ibintu byinshi tutazi bizwi nyine n'abantu baba IT bazi cyo gukora nka ba Kelly nanamushimira cyane ndashimira umuntu witwa Fidel singongwa ngusobanure ngo Fidele wahe nde ariko arize nubwo ari umufana wa Arsenal niba ari wa Arsenal wow turahuje none ndamushimira Fidele nanone kandi biri muri rwa ruhererekeranye njambwira abantu mu ruhererekeranye rwa muntu nta kintu kiva ku muntu kigana ku muntu gishorogera ku muntu kidaciye ku muntu nuko ngo ca kuri kanyamukwengo yampaye contact z'umuntu umunyamakuru mu Rwanda uwo muntu wo mu Rwanda nawe ampereza contact z'undi muntu witwa Fidele urumva uburyo uruhererekane rwa muntu kugeza ku kintu Fidele aramfasha cyane amfasha hari abantu bari baragerageje bafite icyo bagiye bakora nka Kelly BND Devoy Rabani igeze guhangayikishwa nabyo cyane ashaka kubyirukankamo cyane rwose yaranayirukanse kubera ko yarabifiringaga buriya nje na Rabani kudutandukanya ndavuga Rabani yo ku isoko yego yabigoye tunamushimira kubise yakuze tenike babi ku tuntu tumwe n'utundi ariko nyine Rabani yaragerageje akampamagara bwewe nyine kandi ati bimeze bite none turakora iki ndamushimiye cyane ndashimira abantu bose babigezemo uruhare ndashimira abantu nanone ba postinze MM iyi ngiyi ikorera ica ibiganiro kugira ngo abantu bongere bamenye ko byuzuri hari abantu bose mwayi postinze ntiriwe mvuga amazina yanyu mwatugejeje ku bintu byiza cyane bidushimishije ndabashimiye rero ubu yaragarutse turi kwiga content nshasha igomba kuhanyura idasaniye kugira ngo tutaza kuvangira abantu ariko nanone kubera ko abantu badashobora kurya indyo imwe gusa ngo bahore mu biganiro tuzazana ikindi gitandukanye n'ibiganiro cyo nico gusa na agency tuzazana igitandukanye n'ibiganiro kugira ngo bazaza baza barye ibiganiro baze barebe n'ibindi ndetse nanone ibikorerwa hariya bishobora kuvamwo uburyo bwiza bwo kuzana abamwe mu babikorera ara kugira ngo baze gutanga ibiganiro hano nanone kandi baza gukora ibiganiro hano bagasiga batanze isezerano ry'uko bagiye gutanga ibindi bintu hehe hariya mvuga iki ahubwo ni byiza cyane ibyari byarabayeho nti tubisubiraho ngo tuvuge ngo hari abantu bigeze nabonye bigeze kwandika bavuga abavandimwe bamwe barabamenshoninga baravuga ngo bafitemo uruhare mu kibazo ca cana yacu oya umuntu tutarandikira message tumwiyama umuntu tutigeze dutelefona tumubwira ko ari mu bashobora kuba baduteje ikibazo uwo nta kibazo dufitanye ndetse natwe ubwacu ntitwari tuzi neza ikibazo cari cabaye kubera ko nta bumenyi buhagije ariko ababizi bahise bagaragaza ikibazo barangiza baranagikemura ubu rero turashima ko byibuze nayo iriho tutavunikiye ubusa aka turabyishimiye cyane kandi tunashimira n'abayo bafashijemo okay hari ibyo usobanuyemo kuko hari izindi content zigiye kuzoza zihakorerwa bintera kubaza eske namba atari ibanga hari ibyo se mwodishura ngo atubwira ati nka MM hari inshingano tugiye gufata runaka tugiye gukorera hari ahantu
Ya, nibyo nari mvuze ngo hari content nibyo nabibiye hibanga ntabasize mu gihirahiro. Nyine ugushaka kuvuga nambara ikintu runaka. Nyine ntumva nyine hari ikintu runaka. Hari ikintu runaka dushaka kunyuza hari kitari ibiganiro. Uyu munsi nimbabwira ngo ni filme ejo ntitubona abakinnyi ba filme naba mbabeshe. Gusa kimwe cyo dufite byibuze content ziri kugwana ari zibiri. Zishobora kuzahakoregwa. Yego. Gusa biratangizanya guhera ku minsi 16 y'ukwezi kwa gatandatu. Minsi 16 y'ukwezi kwa gatandatu abantu bazabona a video ya mbere kubera konti twohanyuzaga ikintu kitari video. Habe nubwo izoba audio tuzoshirira ifotize nko mu buryo bwa video kugira tubone uko tuya uploading. Ikizaza cyose kizaza kiri mu buryo bwa video. Yego. Yego so ibintu byiza bizirinze. Ikiza ku muntu mwiza uzi gutegereza bategereze bazabona iciza kiruta ibindi. Okay. Steve turagushimiye. Nasandi. Ariko kandi twasezerana takubaje no jambo. Udushiki. Nazo none mbari ibanga simbizi. Nugera mu gihugu cya Kenya MM tuyitegeye ibintu bimeze bite. Icya mbere muri Kenya nzahahurira na Emi. Emi producer. Yego. Cyangwa se Manu abandi basigaye bamwita ngo ni Metisi. Ubwo rero ni nk'abamubonye urabizi ni umusore w'inzobe nyinshi cyane. Yego. Emi producer tuzahura kandi murabizi ko iyo duhuye turi za ntore zirusha izindi ntambwe barene mu nyanja tukibayoboje ngo ni icoma murabizi ko ubwami n'ubundi tukibutwariye mu ntoki zacu. So bivuga ko hari niho kuri Edikota. Niho kuri Edikota tuzabakorera tutitsa ariko nanone kandi tutica kugira ngo byibuze abantu bacu babirambemo babirebe bishimye cyane. Dufite ibikorwa byinshi nyuma cyane cyane yuko uzi ko twari tugize igihe tudakora cyane ariko twiga cyane. Yego. Tumaze iminsi turi kwiga cyane ubu rero tugiye kuje gushyira mu bikorwa ibyo twarimo twiga. Uzi ukuri ni ibintu bize ndashimira abakunzi ba MM. Ku rubuga mwabonye ko narushe mfunga option y'abantu basharingaga mu malink kubera ko twindi twarimo dusharinga izacu ndetse umuhanyi TV ndatabaye yaranyandikira arambaza ati se wadufungiye amayira bimeze bite. Si kindi hari uburyo noneho abantu bashobora urabizi buri bantu baba bafite urubuga rwabo sibyo ushobora gusharinga kugira ngo abantu bandebe ariko nshobora kugira limit kubera ko atari iwanje urumva nshobora kugira limit so byabaye ngombwa ko tuba dufunze kuko ntituri gusharinga ni nayo mpamvu sikindi by the way nidufungura natwe turi gukora twese tuza ariko hari ashobora kudistrera abantu ntibabe bakinamenye se niyo ejo umuntu azipermeta nahindura izina ry'urubuga urumva. So wabonye ko nahise ngabanya ba admin n'umuntu yagira cyangwa nakubita ku data ikinika agahindurika akagukura ku admin. So nico twabikoreye abantu twabaye tuhabrotse ariko urabizi ubu turi gukora mwabonye video twatangiye kugenda dushyiraho rero abantu bitega ikintu cyiza cyane abantu tubatse ngo anti biba mu ntego y'umunsi. Okay. Ikindi urabizi kuva Miss Murenge yaba ntabwo narindi inayirobi ariko byibuze MM yariri inayirobi yagize ibikorwa byinshi yakoze hari ibintu byinshi nifuza kuzaja kubaza nzoje kubaza ababyeyi se kubera ko mutari mwaratekereje bino bintu kubera ko biriya bintu byabaye byiza cyane ku buryo umuntu yari kubibaza impamvu bitari byaratekerejwe cyane. So hari ababyeyi bamwe nzoje kubaza kubera ko batari barabituzaniye kera kubera ko ni byiza cyane ahubwo nuko mpambona n'uwabiteguye hari abari bamusoje ko bizaza biba nyuma y'amezi atatu none yabishize nyuma y'umwaka. Ayo makuru nayo mfite content ibibazo ngomba kuja kuyabazaho. Nimba ntigaruye nimba ndakwepse icyo nari ngiye kuvuga mbere. Okay, gye nimbaza nkaye mu MTV tuzi ko ari ishaka ni ikintu kibabamwo gufasha abana bari kuzamuka hari abo se muba mufite none mufite nko gusinyisha bakazababera abana mukabazamura mu mpano zabo. Mu kiganiro cyacu cy'ubushize twashize kuri MM nikoreye nje nyine ku giti canje narabisobanuye ubu ngubu twafunguye ni label yacu ya MM igiye gufasha abahanzi kubazamura kuko nashaka indirimbo kubaza ukazuba ati nuko ngo bagomba kuba barigizwa muri MM bagakorerwa indirimbo na MM bagategurirwa ibitaramo na MM atari uko turusha abantu ibintu ahubwo kubera ko dushaka nabyo
kufatanya n'abandi yego eh dufatanye n'abandi suko turuta abandi ahubwo dufatanye n'aba basore ni n'aba bashiki bacu bafite impano urabize ari umuntu akora indirimbo imwe zibiri agacika intege kubera ko adafite umuntu umutera imbaraga ntabwo tugiye kubakura inshingano zo kwigiye bafite ubushobozi batakwikorera indirimbo ubwabo oya ahubwo tuje kubashigikira ibishoboka nimba ari kubajana studio tuzabajanayo tubakorera indirimbo vuba cyane bazabibona hari abo twamaze kuvugana nabo kuri ubu ngubu nti twahita tubavuga mu mazina mutarabona wenda aho bazaba bamaze gusinya ayo masezerano ariko biri mu biganiro ngo rero habe n'abahanzi badukurikiye bacu acane cane mu bwoko bw'abanyamurenge kubera ko ariho tugiye kuba twibanda abafite impano batugana tukaganira twaba baba bujuje ibyo dusaba yego turashaka ko tugenda tubitegura amabwiriza asabwa icyo umuntu agomba kuba yujuje kugira ngo abashe kuba recruited ngo rero tuzarushirizaho gukomeza kubibwira itangazamakuru muzabidufashamo abanyamakuru bose abazatwumva vuba abazadushigikira muri ubwo buryo bazabitangaza kugira ngo byibuze turebe ko twasayidiyana nanone kandi nanone kubera ko impamvu y'ibyo cyane izakugwa n'uburyo bw'ubushobozi niyo mpamvu twabanje kumurika business imbere tumurika amajampa tumurika amasapu tumurika amakaramu tumurika ibintu byinshi bitandukanye bizadufasha mu kugira ngo tubone ayo marongo akaza gufasha urubyiruko rwacu tukabostinga umuziki cyane cyane ubu nyine tuzibanda ku muziki kabone nubwo abantu byibuze abandi bafite impano nko gukina amateatre gukina filime nabo abantu baganira nabo baganira nabo tukareba uburyo ki bwo gufashanya dushobora kutazuzuza kwifuza kw'abantu benshi cyangwa se kw'abatugana bose ariko dushobora byibuze kuzakuramo babiri batatu bazagira aho bagera ukaza bumwirato bakirata yemwe kuba yarabafashije barize kino kibazo ngana ku musozo yaba rundi ushaka kujikwa umutera inkunga muri ico kintu ufite impano yiwe yakubona gute kumbona rero nimero yanje ya telefone ane prisi 220 na prisi 254 17 45 29 85 plus 2547 1745 2985 ngo rero buri wese yareba inimero ishobora no kuza guca ngaha yego ukabasha kuyibona kugira ngo igufashe kutugera nanone kandi wanyandikira kuri email ni murimastiven1@gmail.com iyo ni email y'akazi wanyandikiraho kugira ngo tubashe kuganira nanone kandi abashobora kuza kutureba navuga ngo imbona nkubone ni mu gihugu cya Kenya mu karere ka Embakasi mu gace ka Kayole ahazwi nka Nyamavira ugeze hariya I think ukigera gusa hariya kuri ku muhanda wa Spine Road bita ukata ku muhanda witiriwe kwa Rora ni umusore wogosha ndetse turanamuramutsa cyane Rora ukomereje hariya ukirenga muri santimetero nke cyane aho ngaho hari hicapa gihita kikwereka kuri studio ya Ebenezer Studio iri mu ka etaje ikorera mu musore witwa Kelly aho ngaho dufitemo uburyo watubona byoroshye ushobora kutambonamo ukabonamo Emmy akakwakirira muri iyo studio ya Ebenezer ni ibintu byinshi bizagenda biza ari abo bahanzi bazasinya bazadukura kuri izo adresse muzokuri bizarushizaho kuba byiza rero ndabashimiye cyane Sami ndagushimiye kuba wadutumiye tukabasha kuganira hano kuri kamera z'Umuhanyi TV turabashimiye mwebwe mwabashe kubana natwe hano kuri kamera nanone kandi z'Umuhanyi TV muri aka kanya ni inshingano zo gusoza ikiganiro Sami atabimpereye uburenganzira ariko kubera ko abafana n'ubundi mudafite umutima mubi kandi mutange komantere mudusangize ibitekerezo muzo dushobora kuba twageraho tubishobojwe namwe kubera kuko ari mwebwe imbaraga zacu Imana mwinjire ukomeze ubaho umugisha mwese wa muri ciao ciao.